Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe ndabasubije mwese bari mu rusengero hanyuma nabazuje ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha twinjiye mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugiye kugira ibihe byiza tugiye kumva icyo Imana ivuga kandi nzi ko buri wese agiye kunguka nangira ijambo tugiye kumva ndihabwa mu kanya numvise bifashe umutima wanjye bifashe ubugingo bwanjye kandi tugiye twese kunguka reka dusenge Imana urakoze Mwami Yesu kubwira ijambo uduhaye ngwino twigishe ngwino uvugane natwe ngwino uhembure ubugingo bw'abumvira ijambo n'abazabyumva nyuma ngwino Mwami Yesu bigaragaze udushyigikiye ngwino Mwami Yesu umuntu wese abashe kumva guwe neza saba ubwoko bwawe abumvira ijambo n'abazabyumva nyuma Mwami Yesu ibibazo cyangwa se ibyifuzo bafite byose ndakunyuza kugira ngo buri wese umubere igisubizo kuri buri cyifuzo kandi abarwayi bakize ndabingingiye mu izina rya Yesu amen ijambo mpawe ni ijambo rikomeye cyane ni ijambo numvise imbere rishyashya nubwo nsanzwe ndisoma ni hano muri Yohana ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 14 umurongo umwe wa 10 hanyuma ndongera nsome n'ahandi none hajyanye naho muri Timoteyo wa mbere igice cya 6 umurongo wa 16 reka maze nsome muri Yohana ngo ntiwizeye yuko ndi muri data na data akaba muri nje abone hamwe muri Timoteyo aravuga ngo niyo yonyine ifite kudapfa iba mu mucyo utegerwa nta muntu wigeze kuyireba kandi nta wabasha kuyireba ayo niyo magambo Imana impaye uyu munsi ni amagambo atuganisha kuri Yesu n'ubundi burya Yesu se mwe muzi ko buriya Yesu ari uvugwa mu guhera mu itangiriro igitabo cya mbere cya Bibiliya ukagenda ukageza no mu byahishuwe buriya Yesu niwe centre niwe byose bishingiyeho niwe Bibiliya yose ishingiyeho mu by'ukuri Yesu niwe centre ya Bibiliya uyu munsi rero Yesu yifuje kongera kwigaragaza nanone kugira ngo wowe wumvire ijambo ry'Imana uyu munsi wongere ugire isura nshyashya kuri Yesu Yesu ntabwo ahinduka ariko Yesu amira ijambo yanyeretse yuko hari abantu bagiye kongera kubona isura ye cyangwa se abatari bamuzi nk'uko agomba kubazwi uyu munsi bagiye kugira isura ye nyakuri isura ya Yesu aha ngaha dusomye mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana aha ngaha hari ikiganiro nyine Yesu ari kumwe n'abigishwa be ababwira ko ari inzira n'ukuri n'ubugingo noneho haza kubonekamo umwe muri bo witwa Filipo we yumvagiza amatsiko fata ariko ngo Filipo abwira Yesu ati databuja twereke data wa twese birahabihagije umwana akavuze ati umva ibyo watubwiye nibyo rwose twanafashijwe twabyumvise ariko uramutse utweretse data wa twese aho byaba rwose ari akarusho we dufashe twereke data wa twese noneho twumve rwose ibintu byose bibe byuzuye mbese yari afite amatsiko yitwa Filipo amatsiko atangaje
Yesu aramusubiza ati nabanye namwe iminsi ingana gityo kandi ntiwari wamenya Filipo umbonye ababonye data niki gitumye uvuga uti twereke data wa twese ariko twasomye ngo ntiwize yuko ndi muri data na data akaba muri je ijambo ryo kuvuga hano naha ni ijambo rivuga ngo ndi muri data na data akaba muri je ni ijambo rikomeye cyane ngira ngo y'abantu benshi twasoma twasoma twirukanga ariko bari Yesu yavuga ijambo mujye mugerageza kumva icyo ashaka kuvuga Yesu avuga ibintu mu buryo wumva byoroheje ariko avuga ibintu bikomeye cyane Yesu ngo amagambo wayumvise ndi muri data na data aba muri iki ndumva byumvise gutyo agaje ntabwo abantu bitekereza ngo bumve meaning icyo bisobanuye ariko ni ibintu bikomeye cyane none se ni gute Yesu ari muri data na data akaba muri we byumvikana mu buryo bw'ubwenge ntabwo byumvikana kuko kwitumwire ko ikintu kimwe kiba mu kindi that's it ni uko tubizi aho kuvuga ngo Yesu ari muri data hanyuma kandi ngo data ari muri je ibyo ni ibintu ariko Imana impera ijambo hari ibintu yanyongoreye aho kugeza ngiye kubyongorera ngiye kubivuga mu by'ukuri Yesu yavuze ibintu bikomeye cyane kandi ibintu yavuze bikomeye bisobanurwa n'ahangaha tumaze gusoma muri Timoteyo havuga ko nta muntu wigeze abona Imana nta n'uwaka kuyibona yenda ushobora kuvuga uti oh nta muntu wigeze abona Imana ariko tuzayibona no Petero yavuze yuko nta n'ubasha kuyibona ubwo ndavuga Imana mu buryo bwa data wa twese kuko nyine nk'uko tubizi nk'uko bibiri twigisha Imana ni imwe ariko yigaragaza mu buryo butatu mu buryo bwa data wa twese no mu buryo bwa mwana cyangwa se bw'umwana ariwe Yesu ubwo no mu buryo bw'umwuka wera ubuyo uko ari butatu ubuyo bwa data wa twese ni uburyo nta muntu n'umwe wigeze abubona abona Imana muri ubwo buryo nta n'ubasha kuyibona muri ubwo buryo kuko Petero yandika gutya ni ijambo ry'Imana nyine ribivuga rihamya yuko nta muntu wigeze abona Imana nta n'ubasha kuyibona noneho Yesu ahangara abira abigishwa be aya magambo yari yababwiye kuko nyuma yaho ndabona nk'aho wongeye kubaza ikibazo kindi babaye nk'aho byose ariko ntabwo babyumvise sibonye ko babyumvise kuko Yesu yavuze ati jyewe ndi muri data hanyuma kandi data ari muri jye baraceceka bose bamara nk'aho babyumvise sibonye ko babyumvise mu by'ukuri Yesu niyo mpamvu abantu muzi ubwenge nimwakire Yesu mu bugingo bwanyu mukizwe nimumwakire uyu mugabo Yesu nimushaka mumwakire mu bugingo bwanyu nimushaka mumwizere nimushaka mumupfukamire mumusaba imbabazi z'ibyaha byanyu nimushaka mumwemere ni Imana kandi ngo niryo zina twahawe munsi y'ijuru dushobora gukirizwamo ntimutegereze ubundi buryo buzakorwa Imana yamaze gukemura ikibazo cy'abantu igikemurira muri Yesu uzarangana n'akazi ke aya magambo nyabona mu kanya nyahabwa nabaye iyo nabashaka gushushanya nari kubikora ko sinabikora kuko biranabujijwe cyane cyane iyo haje umwimana ariko ni nk'aho Yesu yakababwira ati munyitegereze yenda nagiye nshaka mu ndebe simbizi niho Yesu akavuga ati munyitegereze uko mu ndebe gutya nka Yesu ubundi muri data mbese nka akavuga ati mu yandi magambo murebe neza mukoresha amaso y'umwuka ariko kuko amaso asanga ntabwo ari bubashe
mukoresha amaso y'umwuka ubu munde ba Yesu mukoresha amaso y'umwuka ubundi muri data niho akivuga ati mbese uwo muramana gutya ko data arankikije hose Yesu ati data aranzengurutse hose muri uko banagiye ariko data ubu ngubu anzengurutse hose ubundi muri we mufite amaso y'umwuka mwamubona kuko ubu ngubu ndahanga nka Yesu nyine ubu ndi hano ariko ndi muri data ubu ngubu Yesu ngiyeba Yesu ndi muri data data aranzengurutse mufite amaso mwamubona kuko baranzengurutse amaso kuko ndi muri we iyo ntibishushanyaga mari kubyumva mbese urumva nk'icyo kintu nicyo gikomeye cyane uvuga ngo mbese iyo ushatse kureba data wa twese mu by'ukuri kuko amaso yacu atabasha kubona data wa twese ubona Yesu ubona Yesu kuko Yesu ari muri data icyo ni kimwe ariko yabwira abigishwa batumva rero bamaze kubabwira ko ndi muri data ariko none buriya data ari muri njye nanone ndamutse mushushanyije niho yakavuze ati mwitegereze neza mubona ko ndi Yesu gutya ariko mubona ndi hano nka Yesu gutya buriya data ari hano imbere buri njyewe muba ufite amaso y'umwuka yampfumura mukabona data wa twese imbere muri njye kuko ari muri njyewe mubona gutya data wa twese ari muri njyewe ubu ngubu mukamire neza mukoresha amaso y'umwuka neza murabona data wa twese ariko noneho muramubona ari muri njyewe imbere mana yanjye aya maso wayaduha Yesu yavuze ibintu bikomeye ariko sinzi uko abantu babyumvise reka nige bisubiremo mu ncamake mbere yuko njya ahandi Yesu ati ndi muri data uraho mundeba gutya murabona ndi Yesu nyine ariko data wa twese arankikije hose ndi muri we arankikije aho hose mufite amaso y'umwuka mwabona data wa twese kuko arankikije aho hose ndi muri we ariko bareba bakareba bakabona nabonye Yesu gusa noneho nangira inyuma mbanza mutabyumva noneho data wa twese ari muri njyewe murebe neza mukoresha amaso y'umwuka murebe neza muraza kubona data wa twese bakareba kujya bakabona Yesu gusa kuko ati ariko data ari muri njyewe mubashije kureba neza mukoresha amaso y'umwuka mwabona data wa twese bakareba ko bapfumura Yesu ngo rebe imbere bakabona babonye n'ubundi Yesu gusa ni ukuvuga ngo mu buryo bwombi babonye Yesu gusa ari hariya havuga ngo ndi muri data babonye Yesu kandi avuze nawe ati data ari muri njye none bakareba none babona Yesu no mu ijuru muzabona Yesu no mu ijuru muzabona Yesu mbese mbabwire ni ukuvuga ngo data wa twese ni uburyo abantu batigeze babona kugeza uyu munsi kandi Petero yahamije ko ngo nta n'ubasha kububona nubabona mu ijuru n'ubundi mwitegure mu ijuru uzemo kanura gutya mubone Yesu uburyo mubone Yesu mbese Yesu niwe twahawe ubwenge bwacu bw'abantu nta kundi bwamenya Imana nta kundi bwabona Imana uretse binyuze muri Yesu ubwo rero Yesu mumwemere ntabwo ntimutegereze ibindi bizakorwa kuko ubwenge bwacu turi abantu Imana ikaba Imana mubashije kubona Imana uko yakabaye mwaba mubaye Imana ntibizashoboka kuko ntimuzaba Imana umunsi n'umwe niba rero turi abantu twemera ko turi abantu tuzabona Yesu kuko nibwo buryo accessible nta nuvuga ngo Imana tuyimenya gusa binyuze muri Yesu tuyibona gusa binyuze muri Yesu ubwenge bwacu uko bungana nk'abantu ntabwo tuzaba Imana tuzakomeza kubona Yesu ariko Imana data wa twese nyine ubwo buryo burahari ariko ntabwo mwaba Imana kugira ngo mubone uburyo bwa data wa twese muzaba muri abantu igihe cyose Imana ariko bazakomeza ari Imana igihe cyose ubwo rero twemere Yesu kuko nibwo buryo Imana yashyizeho kugira ngo tubashe kubona Imana tubashe kureba Imana tubashe kumenya Imana tubashe gukizwa
tubashe kuzajya mu ijuru tubashe kubona ibisubizo byose ni muri Yesu gusa kuko ni bwo buryo Imana yatwegereje ngo dushyikira Imana twegera Imana bikorewe muri Yesu niryo zina twahawe munsi y'ijuru nta rindi muzabona nta wundi buryo muzabona bwo kubona Imana bitanyuzaho ngaho Yesu ati ndi muri data batwetse mu ndebe bakareba bakabona Yesu ariko data batwetse n'ubundi ari muri gihe bakareba n'ubundi bakabona Yesu ni Yesu tuzabona ni Yesu tuzabona ntimutegereze Imana yatwishyuriye muri Yesu nibwo buryo ubwenge bwacu bubasha gushyikira kugira ngo tubone Imana tumenye Imana ubwenge bwacu bushyikira Imana iyo bikorewe muri Yesu nta wundi buryo muzabona niyo mpamvu tubwira abantu ku isi yose duti nyaboneka ku isi yose banumva ijambo ry'Imana nimwakire Yesu mu bugingo bwanyu nimukizwe nta wundi buryo muzabona nta kubona izina twahawe munsi y'ijuru dushaka gukizura muretse izina rya Yesu nta dushaka kumenya Imana tunyuze muri Yesu ntushaka kuvuga ngo wubahe Imana utabitanyuze muri Yesu muri Yesu niho ibanga ryose ry'agakiza kacu ryakorewe dusenga Imana urakoze mwami Yesu urakoze kwihishura nanone bundi bushya ndakwiza kugira ngo abantu bamenye ko uri muri data wa twese kandi na data wa twese akaba muri wowe byabaje mu izina rya Yesu amen imana yabimigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yawe.